Ndashima Imana muri iki gitondo cy'uyu munsi. Nongeye gushimira Imana itugaruye aha hantu kuri M14 ngo tuganire ijambo ry'Imana. Munyemerere dusenge Imana, dusenge kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana. Imana ihabwe icyubahiro. Nyagasani Imana Nyiringabo, uruwera, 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 uruwera. Iki gitondo turagushimye, turaguhimbaje kuko uri ku ngoma. Uri ku ngoma kandi ingoma yawe ni ingoma y'amahoro. Iyi tariki Mwami twongeye kuguhimbaza, abaramutse tukivuga, abaramutse tukigenda bikemera, abaramutse Mwami turagushimiye, turaguhimbaje. Izina ryawe rishimwe, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mana, hari byinshi byaturwanije mu ijoro, inzozi mbi zijya zitera abantu bajya bacumura mu buryo bwose. Turakwinginze ngo utweze, udutunganye, udukureho umugayo wose, udukureho ikizinga, udukureho umunkanyari, utubabarire kuko uri Imana ibabarira. Umubabarire umuntu wese muri twe, utubabarire gukiranirwa, utubabarire Mana ibyo twagucumuyeho byose. Uwiteka, imbabazi zawe zize kuri twe, wemere twumve ijambo ryawe, wemere twumve ijwi ryawe. Iki gitondo kitubere igitondo cy'umugisha. Ababyutse bagiye mu kazi, ari ak'ubuhinzi, ari ak'ububaji, ari abagucura, ari abacuruza, hari abari mu biro, abo bose turasenze kugira ngo bagenderere, babone ineza yawe, babone ubutabazi bwawe, babone gukomera kwawe. Urakoze Mana, bana natwe iki gitondo. Manze kuzana abantu barwaye, barembye Mana, bari mu bitaro, abarembeye mu ngo babuze ubushobozi bwo kwivuza, abo bose tubagutumyeho Mana. Ufite ubushobozi bwo gukiza, ufite ubushobozi bwo gukiza. Abakize Mana, bari ku mwuka ubagarurire umwuka wabo naturel, babashe kugaruka mu buzima. Abamaze kujya muri koma Mana, abo utarakuraho amaboko, abo utararangiza urugendo rwabo, batugarurire Mana. Turabasengera, abo tuzi n'abo tutazi, baha ubuzima Mana, bahe gukira kuko babona ineza yawe. Urakoze Mana. Turasenze rero muri iki gitondo ngo ijambo ryawe rigira ubushobozi, umuntu wese uryumva uhagaze mu kwizera, umurwayi akire, umuzima akomeze kwizera, kandi uduhe gukiranuka ngo dukiranuke kugeza ku gupfa, tuzambika ikamba ry'ubugingo. Urakoze Mana, mu izina rya Yesu, amen. Ndagarutse kandi nitwa Musemana Fortune, ndaje kugira ngo tuganire ijambo ry'Imana, ijambo ry'Imana dusanga muri Zaburi ya 45, Zaburi ya 45 umurongo wa 8. Wakunze gukiranuka wanga ibyaha, nicyo cyatumye Imana ariyo Mana yawe igusiga amavuta yo kwishima kukurutisha bagenzi bawe. Amena. Wakunze gukiranuka wanga ibyaha, nicyo cyatumye Imana ariyo Mana yawe igusiga amavuta yo kwishima kukurutisha bagenzi bawe. Imana ihimbazwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Iyi ni Zaburi ya bene Asafu bahimbaje, bahimbaza ngo ni indirimbo y'urukundo rukomeye. Bavuzemo amagambo menshi akomeye, ariko bagera kuri uyu murongo baravuga ngo wakunze gukiranuka wanga ibyaha. Abantu bakunze gukiranuka bakanga ibyaha, bakanga ubugome, ndabashuhuje, nimugumemo, mugomeze mukiranuke. Umuririmbyi araririmba ngo ujye ukiranuka ugeze ku gupfa, ngo nanjye nzakwambika ikamba ry'ubugingo, ngo iry'Imana yateguriye abayikunda. Ubwo wakunze gukiranuka ukanga ibyaha, ayiwe, ndababwiye ngo mureke twanga ibyaha, mureke twanga ibyaha, mureke twanga n'ibisa nabyo. Mana, Imana idushoboze kwanga ibyaha. Ubwo wakunze gukiranuka, wowe unyumva ndagusabye ukunde gukiranuka. Gukiranuka harimo ubuzima, gukiranuka harimo amahoro, gukiranuka harimo ibisubizo by'urugo rwawe, gukiranuka harimo ibyiringiro, gukiranuka harimo amahoro, gukiranuka harimo ubugingo buhoraho. Ubwo wakunze, wowe wakunze iki? Wowe ukunze iki? Ukuri. Ubwo hakunze gukiranuka ukanga ibyaha. Hari ahatubwira ngo ukanga ubugome. Mureke twanga ubugome, mureke twanga ibyaha, tubyanga urunuka, dukunde Imana, tuyikundishe umutima wacu wose, dukunde bagenzi bacu, tubakundishe umutima wacu wose. Nibwo Imana izatugirira neza, nibwo Imana izaturengera. Ngo nicyo cyatumye Imana ariyo Mana yawe igusiga amavuta. Haleluya! Imana idusiga amavuta yo kwishima. Abantu baragenda bababaye, abantu bafite intimba, abantu bafite agahinda. Imana niguhindurira ubuzima, Imana niguhindurira amateka, Imana niguhindurire uburyo ubayemo. Imana ikureho agahinda, Imana ikureho umutima ubabaye, maze iguhe umutima unezerewe. Ngo maze Imana igusiga amavuta yo kwishima. Ndumva asabye ngo Imana idusiga amavuta yo kwishima, unezererwe bagenzi bawe, wishimire Imana mu mutima wawe, uyinezererwe. Ngo mu byago dushime, mu byiza dushime. Haleluya! Imana nidusiga amavuta yo kwishima. Haleluya! Imana nigusubiza ibyifuzo byawe wishime. Imana nigukure mu mubabaro n'uburibwe bw'uburwayi wishime. Imana nidusiga amavuta yo kwishima. Haleluya! Imana ihimbazwe, Imana ihimbazwe. Izagusigira amavuta kubera iki? Kuko wanze ubugome, kuko wanze ibyaha, kuko urwanya ibyaha. Wowe unyumva, wowe unteze amatwi, wowe uyoboye abantu bake cyangwa benshi, kunda gukiranuka, wanga ubugome, wanga ibyaha. Nicyo kizatuma Imana igusiga amavuta, nicyo kizatuma Imana igushumbisha bagenzi bawe, nicyo kizatuma Imana igushyira hejuru. Kandi umunsi umwe Imana ibaza Kayini ngo Kayini we, Kayini we, Kayini we, ngo ibyaha biri tugatugira ku rugi, ngo ariko ufite uburenganzira bwo kubitegeka, ngo ni iki gituma, ngo dore amaraso ya murumuna wawe arimo aratakira ku butaka. Niko ba Kayini mwe, ba Kayini ndababaza, ni iki gituma urenganya mugenzi wawe? Ni iki gituma uri kurenganya mwene so? Ni iki gituma amaraso ya mugenzi wawe, ya murumuna wawe, inshuti zawe arimo aratakira ku butaka, amaraso mumena? Kayini we, Imana itugirire neza, Imana idusure, Imana ikurengere, Imana igukure mu byaha. Nagira ngo nkubwire ngo kunda gukiranuka, wanga ubugome. Nicyo kizatuma Imana igukiza, nicyo kizatuma Imana ikurengera, nicyo kizatuma Imana igusura. Umva Kayini we, ibyaha biri tugatugira ku rugi, kandi ufite uburenganzira bwo kubitegeka. Ni ukubera iki utari gutegeka uwo mwuka ukubwira kwica mugenzi wawe? Ni ukubera iki utari gutegeka uwo mwuka ukubwira kuroga mugenzi wawe? Ni ukubera icyo utari gutegeka uwo mwuka ukubyutsa mu buriri ukajya gucuragura inyuma y'amazu y'abantu? Ni iki gituma utari gutegeka uwo mwuka ugutera gusambana, ugasambana n'abantu, ugasambana n'amatungo? Ni iki kigutera gituma udategeka uwo mwuka urimo witugatugira ku rugi rwawe? Ndagarutse ndakubwiye Kayini we, dore ibyaha biri tugatugira ku rugi, ariko ufite uburenganzira bwo gutegeka. Tegeka iyo myuka iguhunge, tegeka iyo myuka yakubayeho akarande, tegeka ubwo butinganyi buveho, tegeka, tegeka, tegeka izo nzozi mbi zirara zigusambanya mu ijoro, tegeka iyo myuka ihunge, tegeka abadayimoni bagose urugo rwawe, tegeka izo mbaraga, tegeka abo bazimu, tegeka izo mbaraga, tegeka iyi myuka y'abarangizerera iduteza indwara n'ubugome. Ijambo riratubwiye ngo dore ibyaha biri tugatugira ku rugi, ariko ni wowe binifuza, ariko ufite uburenganzira, ufite imbaraga, bitegeke. Ijambo rero ryatubwiye ngo umva rero, wowe ukunda gukiranuka ukanga ubugome, wowe unyumvise, wowe uri gushaka gutera intambwe ngo ukizwe, uve kuba Kayini ubaberi, uve kuba umugome uba umukristo, uve kuba umusambanyi uba umurokore. Ndagusengeye, ndakwatuje, ndakwinginze, tegeka ibyo byaha, hanyuma ukunde gukiranuka, wanga ubugome, wanga ibyaha. Umva rero icyo Imana izagukorera, izagusiga amavuta yo kwishima, izakurutisha bagenzi bawe, izaguha umugisha, izaguha umugisha mu majya n'amaza, izaha umugisha inda yawe, uzabona abana, uzabona abuzukuru, uzabona umugisha, uzabona umugisha mu matungo, uzabona umugisha. Ijambo ritubwira mu gutegekwa kwa kabiri ngo nimukurikiza, nimwumvira amategeko yanjye, ngo nzabaha umugisha mu majya no mu maza. Haleluya! Nshuti zanjye, bakunzi banjye, ni ukuri ndahaje ndakubwiye ngo kunda gukiranuka, wanga ubugome, nicyo kizatuma Imana igukiza. Uranyemerera, wowe wumvise iri jambo, wowe uri mu murongo, wowe uri gukiranuka, fata igihe uze dusenge, dufate umwanya dusenge. Ndashaka kujya tubwiriza, ubundi tugafata umwanya, tukaza gufata umwanya tugasenga. Wowe unkurikiye, wowe ukurikiye icano, ni igihe cyo gusenga, ni igihe cyo kubohoza, ni igihe cyo gukubitira kure izi mbaraga zirwanya abera, zibajyana mu byaha, zibajyana mu bugome, zituma batanesha. Hanyuma kandi ni igihe cyo gusenga kw'abanze gukora ibyaha, kw'abanze kuba mu bugome, Imana ikabazamura, Imana ikabasubiza, Imana ikabasiga amavuta. Mbese wowe urashaka ko Imana igusumbisha bagenzi bawe? Mbese wowe urashaka ko Imana ikurutisha abandi? Urashaka ko Imana ikuzamura? Imana ijya ibikora, irabikora, irabikora. Ni ukuri tukiri mu isi Imana yadusezeranije umugisha, ariko ngo izaduha n'ubwami. Haleluya, haleluya, Imana ihimbazwe. Wowe uteze amatwi iri jambo, kunda gukiranuka, wanga ibyaha, Imana izagusukira amavuta. Abo yasukiye amavuta nimuyakomereho, nimuyabike neza. Amavuta arakomeye, amavuta ni imari, amavuta aguhesha umugisha, amavuta, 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 amavuta. Nimugire amavuta y'umwuka wera, nimugire amavuta, ayo mavuta ababeho n'abana banyu, kandi Imana ibasubize gusiga amavuta yo kwishima, wongere ugarure ibyishimo, wongere ugarure Imana icyizere, wongere ukorere Imana, wongere uyishimire, Imana ihimbazwe. Munyemerere dusenge. Wowe wumvise iri jambo, fata umwanya utanga icyifuzo. Niba ari ibyaha byakunaniye, ubwire Imana ngo nkubitire uyu mushidodi, nkubitire aba bazimu, nkubitire izi mbaraga. Kandi wowe wabashije kunesha, usaba Imana iguhe kunesha buri munsi, hanyuma igusiga amavuta yo kwishima. Wowe ubabaye, wowe urwaye, wowe uri mu gahinda, izereye muri iri jambo, uvuge ngo mpa amavuta yo kwishima, ndashaka kwishima, ndashaka guhabwa amavuta, ndashaka gukomera. Ngo kandi ngo izagusiga amavuta yo kwishima, ikurutishe bagenzi bawe. Haleluya! Wowe ubyumvise, ngaho dusengana Imana. Wowe ushaka kwatura, wowe ushaka guca bugufi, saba Imana imbabazi, ca bugufi aho uri, dufatanye gusaba Imana imbabazi, kandi wizereye muri ijambo, Imana irakubabarira rwose pe. Dusenge. Mana urahambaye, Mana uri data, Mana uri Uwiteka, uri Imana ikomeye, uri Imana isumba byose, uri ku ngoma, ingoma yawe ni ingoma y'amahoro. Abantu bumvise baratsinzwe n'ibyaha bakaba bagusabye imbabazi, bababarire, kandi abantu wahaye imbaraga zo kunesha ibyaha bashoboze kuba maso no gusenga kugira ngo aya mavuta babahaye atabavaho akabahindukira ibibazo. Mu izina rya Yesu ndasenga Mana, abantu bamaze kwakira aya mavuta ngo bayakoreshe, bayakoreshe basengera abandi, bayakoreshe basengera bagenzi babo, bayakoreshe, bayakoreshe. Ndasenze rero umuntu wese wumvise iri jambo akaba aryizereyemo, akaba agusabye imbabazi, umubabarire. Umuntu wese wumvise iri jambo akaba akunze gukiranuka, akaba yanze ubugome, umuhe umugisha. Abantu bari gusaba umwuka wera bashaka kubaha aya mavuta yo kwishima, uyabasukire, kuko uyatanga utayageze, kandi uyaha ukunda, uyaha abakwemera. Icyubahiro ni icyawe. Urakoze Mana, turagushimiye, turagushimiye kuko zibirenze, turagushimiye kugenze muri iri jambo rigahindura imitima, rigakora ibyo abana b'abantu batabasha gukora. Mu izina rya Yesu niwe nsenze nizeye, urakoze. Amen, amen.